Umva, nakubwiye ngo batwara imbwa, ngo nimba batwaye bajyane. Agahinda karakanyagwa, kakuguguna nk'imanika, ukamanuka adacuramye. Agahinda karakanyagwa. Umufasha mwiza ko muhabwa n'Imana, tukaba tukimusengera. Izo pressure abantu badushyiraho n'ibiki? Cyebwe icyo kibazo rwose, umuntu uzongera kukimbaza tuzajya Ntabwo uzongera kukimusubiza. Tuzajya duserera. Ubundi mu muco nyarwanda, kuva kera wahaga agaciro gakomeye umuryango no kubaka urugo. Umuntu wese wageraga mu myaka y'ubukure yabaga ategerejweho gushaka, kubyara no kugira uruhare rukomeye mu gukomeza umuryango nyarwanda. Kubaka urugo byafatwaga nk'inshingano ndetse n'ikimenyetso cy'ubupfura mu buzima bwuzuye mu muryango nyarwanda. Muri iki gihe, iterambere ry'itangazamakuru n'imbuga nkoranyambaga ryatumye abanyamakuru bamwe baba ibyamamare kubera ubuhanga n'akazi bakora. Kuba bazwi cyane bituma ubuzima bwabo bwite bikurikiranwa n'abantu benshi, utibagiwe n'ibijyanye n'urukundo ndetse no kubaka ingo zabo. Hari bamwe muri abo banyamakuru bageze mu myaka abantu benshi bita iy'ubukure, ariko bakaba batarashaka cyangwa ngo bagaragaze ubushake bwo kubaka urugo. Muri iki kiganiro cyacu cya none, tugiye kurebera hamwe abanyamakuru barindwi b'ibyamamare mu Rwanda bakomeye bakomeje kuba ingaragu cyangwa badafite abagore babo bazwi. Njye nitwa Jean da Silva, ikaze. Ku mwanya wa karindwi turahasanga umunyamakuru Irene Murindahabi. Irene Murindahabi yavukiye mu Gasyatsa mu mujyi wa Kigali ku itariki 12 z'ukwezi kwa gatandatu mu 1992. Birumvikana ko imyaka imaze kuba 35 y'amavuko, bigaragara ko nta gitekerezo cyo gushaka umugore. Irene Murindahabi yakoze kuri Magic FM imyaka 3 yose adahembwa. Aha aza kuhava yerekeza ku Isango Star mu kiganiro Sunday Night Show yakoraga. Aho naho yaje kuhamara umwaka umwe, yerekeza ku Isibo TV aho yakoranaga n'abarimo Philipita muri The Choice Live. Aha naho yaje kuhava ajya kwikorera, aho ubu ngubu ari umwe mu banyamakuru bikorera bafite abakurikirana benshi ku rubuga rwa YouTube. Murindahabi Irene aka Morodecai Kashamakokero niwe dusanga ku mwanya wa karindwi mu banyamakuru bibazwaho cyane impamvu badashaka kandi bamaze kugera mu myaka y'ubukure. Ku mwanya wa gatandatu turasanga umunyamakuru Dushimimana Jean Dodier aka Dashimu. Usibye kuba ari umunyamakuru, ni umuhanzi, umwanditsi w'ibitabo, umwanditsi w'indirimbo, ndetse akaba umuririmbyi n'umuvugabutumwa. We kandi avuga ko ari n'umuhanuzi. Yavukiye mu karere ka Karongi, akaba imfura mu muryango w'abana bane. Yavutse ku itariki 15 z'ukwezi kwa gatanu mu 1991. Urugendo rwe rw'itangazamakuru rwatangiye mu mwaka wa 2012, aho yatangiriye ku kinyamakuru Imirasire.com, ava yerekeza kuri Flash FM. Mu mwaka wa 2013 yerekeje kuri City Radio, aho yamaze imyaka 2 mu kiganiro cyitwa The Lunch Hour Jams cyatambukaga kuva kwa mbere kugera kwa gatanu. Iki kiganiro mu mwaka wa 2015 kikaba cyarahembwe nk'ikiganiro cyiza cy'umwaka muri uwo mwaka nyine wa 2015. Mu mwaka wa 2015 Dashimu yerekeje kuri Hot FM, gusa ntiyaje kuhatsinda kuko mu mwaka wa 2016 yerekeje kuri TV1 aho yakoraga nka director. Dashimu yasubiye kuri City Radio, ari naho yatangiye gukora ibiganiro birimo Ijambo ryahindura ubuzima, Inzu y'ibitabo ndetse n'ibindi bitandukanye. Ibi biganiro akaba ari nabyo byamufashije mu kuzamura izina rye ku rwego rwo hejuru. Kugeza ubu Dashimu amaze imyaka 14 mu itangazamakuru. Birumvikana ko atamaze igihe gitoya mu itangazamakuru. Ukongeraho n'indi yinjiye mu itangazamakuru afite, urasanga afite imyaka myinshi yakagombye kuba afite umugore ndetse n'umwana mukuru. Ku mwanya wa gatanu turasanga umunyamakuru Jalick Imfura Yacu. Imfura Yacu Jalick ni umunyamakuru wa B&B Kigali FM, umwe mu banyamakuru bakunzwe cyane by'umwihariko mu gisata cya siporo. Uyu mugabo amaze imyaka 15 mu itangazamakuru. Ku myaka 35 y'amavuko, abakunzi be bakomeje kumucanaho umuriro bavuga ko akwiye gushaka. Mu mwaka ushize wa 2025, Jalick yapostinze ifoto y'inkumi y'ikimero, gusa iyo foto ikaba itaragaragazaga isura y'iyo nkumi kuko bayifashe ateye umugongo kamera. Gusa ibi byaciye amarenga ko uyu yaba ari we bari mu rukundo, baba bitegura kurushinga, bitewe n'amagambo yaherekesheje iyo foto. Abenshi bati Jalick yaba agiye kwinyara mu isunzu. Ubu umwaka urihiritse, amaso y'abakunzi be yaraheze mu kirere. Bitanabaye muri uyu mwaka, ubwo ni 2022. 2022, 2024, 2026 gutya. Ariko bizaba kandi urabona yuko imigisha irimo iragenda iza. Ku mwanya wa kane turasanga umunyamakuru Ruvuyanga. Amazina yiswe n'ababyeyi ni Emmanuel Nkurunziza. Mu mwaka wa 2023, mu kiganiro yagiranye na Yago TV Show, yavuze ko yanzwe n'umukobwa bakundanaga, ibintu byamugoye kwakira akanarwara depression. Nk'uko nabikubwiye nyine, ni nawe mukobwa mu buzima bwanjye, niwe mukobwa nyine nicommittinzeho nyine, nkavuga ni uyu nguyu eba wenda urugo ruzabe rwiza cyangwa rube rubi, ariko njye ndumva nkurikije uko mubona, nkurikije ibitekerezo bye, ndumva ari we waba umugore wanjye w'ahazaza. So ntabwo, nk'uko nabivuze, ntabwo byagenze neza kubera ko hajemo icyo bita in cauda venenum. Niba yari afiteho umugambi nk'uwo nari mufite, yari gutera intambwe akabirenga. Nzi ko namusabye imbabazi kenshi bishoboka. Naramusabye imbabazi, namwandikiye ama SMS, naramuhamagaye aramblocka. Eba nyine yamblotse ahantu hose mu buryo bushoboka, ku buryo ubu nta handi hantu namukura. Byanga bikunda depression ibaho. Biterwa, buriya depression iba mu moko menshi, iyo wagiriye yose ni depression. So nkubwira ngo ntibyambayeho, ubu ntabwo naba naramukundaga nyine, naba mvuguruje ibyo nakubwiye mbere. So byambayeho. Gusa muri iyi minsi abantu benshi baremeranya ko umukunzi we mushya baba bari mu rukundo yaba ari Christella, nubwo ubwabo batajya babihamya ku karubanda. Ruvuyanga rero niwe dusanga ku mwanya wa kane mu banyamakuru b'ibyamamare banze gushaka. Ku mwanya wa gatatu turasanga umunyamakuru Axel Rugangura. Rugangura yavukiye i Bujumbura ku itariki 30 z'ukwezi kwa gatanu mu 1988. Birumvikana ko imyaka ibaye 38 nta mugore. Gusa Axel we yibitseho umwana mwiza cyane w'umukobwa w'imyaka 10 y'amavuko. Axel Rugangura akaba umunyamakuru ukunzwe n'Abanyarwanda benshi cyane, by'umwihariko abakunda siporo. Ikindi kandi akaba umunyamakuru w'umunyamwuga ku rwego rurenze uruhagije. Axel Rugangura akaba umunyamakuru wa mbere mu kogeza umupira kurusha abandi bose muri u Rwanda rwahanzwe na Gihanga. Axel Rugangura, nubwo afite umwana w'umukobwa yabyaranye n'umukobwa benshi batazi, ariko nawe ni umwe mu banyamakuru bagirwaho impaka zo kuba adashaka umugore kandi ageze mu myaka yakagombye kuba afite umugore. Mu mwaka wa 2022, Rugangura yatangaje ko azashaka umugore ubwo igikombe cy'isi cya 2022 kizaba kirimbanyije. Gusa Argentine yaje kwegukana iki gikombe cy'isi atatweretse umukunzi. Reka dutegereze igikombe cy'isi cya 2026, nibyanga tuzategereza igikombe cy'isi cya 2030. Izo pressure, umufasha mwiza ko muhabwa n'Imana, tukaba tukimusengera, izo pressure abantu badushyiraho n'ibiki? Njyewe icyo kibazo rwose, umuntu uzongera kukimbaza Ntabwo uzongera kukimusubiza. tuzajya duserera. Ubu mu bintu byose bishishikaje abantu, bitaje abantu ishinga, Icyegeranyo cya Mwanafunzi. ibiciro birazamuka, ikirere, intambara yarateye, peteroli na essence ni ibibazo, ibintu biteye Ifaranga ubwoba. Ifaranga mwabonye karesi, depression, ihungabana rigisha abantu. Ubu ibyo ni ibintu. Yewe, abantu bashaka kunsembura bambabarire cyane. Sinzongera, njyewe ndidekaraye, sinzongera kubikubaza. Abireke mwana. Ariko noneho Sinzongera kubikubaza, nzategereza igihe uzangutira uvuya. Rero gahunda afite n'iyi n'iyi ushyigikiye. Buri muntu uko agira uwa gatandatu we. Reka mbanze nkumvishe icyegeranyo. Ikihe cyegeranyo? Ah, uko byose. Imyitwarire mibi imeze nk'iy'ubuzererezi. Ubaza ibyaha by'urugomo n'ubugizi bwa nabi bikorwa mu isi, ibyinshi ni ibikorwa n'abantu batigeze bashaka. Hanyuma uwo wabivuze nawe mumuhereho. Ku mwanya wa kabiri turasanga umunyamakuru Alphonse Muhire Munana. Yamenyekanye mu biganiro birimo Ibirari by'Ubutegetsi ku Isango Star. Mu mwaka wa 2015 yerekeje kuri Radiyo 10 aho yakoraga nka chief editor. Gusa naho yaje kuhava ajya kuri Radiyo Rwanda, aho naho yakoraga ikiganiro Inzira y'Ibihe, ikiganiro cyakunzwe n'abatari bakeya mu Rwanda. Kugeza ubu Munana asigaye yikorera ku rubuga rwa YouTube, aho atambutse ibyegeranyo Kuvuga ngo byibanda kuri utararongora. politiki. Warongoye nkirongorera. Ubwo Mwanafunzi yari afite indangagaciro zitari nziza, ubwo yabikoreye iki? Yakoze Imbere ishyano. yanjye. Yakoze ishyano uriya we. Kandi nawe ndamuruta. Cyane. Ariko rero ibintu byarahindutse. Eh. Le monde a changé, complètement changé. Gute? Byarahindutse. Ibintu byarahindutse. Ku mwanya wa mbere turahasanga umunyamakuru Kazungu Clever. Ni umwe mu banyamakuru bamaze igihe kirekire mu mwuga w'itangazamakuru, by'umwihariko mu gisata cya siporo. Gusa we yemeza ko Uwimana yamugeneye igihe nikigera azaza. Ni Kazungu Clever wakuze acecetse cyane. Kugeza ubwo ababyeyi be bakekaga ko ashobora kuba arwaye. Gusa itangazamakuru avuga ko ari kimwe mu bintu byatumye avuga cyane. Yewe, nakuze ntavuga, kuri itangazamakuru ryamfashije kuvuga. Kazungu Clever udatana na Bibiliya, dore ko mu kiganiro aba ari nayo, ndetse kandi mbere yo gutangira ikiganiro akabanza agasenga. Kazungu yakoze ku bitangazamakuru bikomeye birimo Radio DC, birimo Fine FM, SKFM, kugeza ubu kandi akaba ariho akorera. Kazungu Clever w'imyaka 55 niwe dusanga ku mwanya wa mbere mu banyamakuru bashaje ariko banze gushaka. Nawe dusoje ikiganiro cyacu cya none. Gusa niba ari ubwo bwa mbere wisanze kuri uyu muyoboro, icyo usabwa ni ugukanda subscribe, ugakora share, ugakanda na like, ugatanga comment niba ari igitekerezo, ikibazo cyangwa inyunganizi. Ndabashimiye mwese twabonye muri iki kiganiro. Ciao ciao, naho ubutaha.